Murakoze. Nitwa Nigaba Francois Gasizi Kasinza, nkomoka mu karere ka Muhanga. Nagira ngo mbasabe munyemerere mbabwire impamvu aya mahitamo yoroshye. Mpagaze mpanga muri iyi mpinga, mpageze mpumurirwa n'impundu. Impamvu interuye ni amatora, ndaje ndabara kandi mu nda. Ibyo gutora uyobora u Rwanda twanabyanzuye tukibyumva, tuzitorera uwo dukunda, tuzitorera inshuti yacu, turamukunda birina cyane, turamushaka, twarashimye. Kuki? Kuko rugikubita yahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi bazira akamama bene mama, maze abohora urwa Gasabo. U Rwanda rwenda kuba igihugu rwose, rwenda kumera urwiri, ararurwaza, ararwondora, ahiga inzovu ibigwi yaragwije, akagira ibyo yanga ndetse urunuka nk'igitugu, gutoteza, gutonesha, ubusumbane, inama mbi n'ubusambo, inyereza, ubusinzi n'umururumba, gukoramo, kwikubira no kwiba. Uwo niwe twese tuzatora. Muramuzi, muramuzi. Inde, inde? Ihitamo riroroshye cyane. Kuri 15 Nyakanga, ubwo niwe twese tuzatora. Igikumwe twese ni ku gipfunsi. Tuzitorera inshuti yacu, turamukunda birina cyane, turamushaka, twarashimye. Kuki se? Kuko yahaye uburezi bose, abato bariga batarihishwa, abanza n'akurikiraho, kaminuza zarenze iyimwe. Abana basharuzaga itushi ni nk'Abashinwa ubu kuri mashine, bameze nk'abizi Washington. Ntawe ukiga ashavuye ashonje, bafata ifunguro ku ishuri, n'ubigisha bafite cash, warashishe wa mushahara wiwe. Uwo tubikesha, uwo niwe twese tuzatora. Muramuzi, turamuzi, muramuzi, turamuzi. Inde, inde? Hitamo riroroshye cyane. Kuri 15 Nyakanga, ubwo niwe twese tuzatora. Igikumwe twese ni ku gipfunsi. Tuzitorera inshuti yacu, turamukunda birina cyane, turamushaka, twarashimye. Kuki se? Kuko anakunda urubyiruko, ati mureke umukobwa akotane n'ibikubara kuture, kumukumirana ubukumi, agakomereka ntakome, akibikamo akamaro, ni ugutoneka iki gihugu kikazongera kigakubuka. Ati mureke umuhungu ahaguruke, jya w'amahirwe ahahirwa, si n'imahanga bayaduha, ni mu buhanga yihishe, tutayahiga tuyacaho. Uwo tubikesha, uwo niwe twese tuzatora. Muramuzi, muramuzi. Inde, inde? Hitamo riroroshye cyane. Kuri 15 Nyakanga, ubwo niwe twese tuzatora. Igikumwe twese ni ku gipfunsi. Tuzitorera inshuti yacu, turamukunda birina cyane, turamushaka, twarashimye. Kuki se? Kuko yahaye umugore ijambo, ati ibyo yatekerezaga atetse ubu aratetse iyo mu nteko. Kagame nayobora iyi manda, uzumva umugore yakoze indege, agurutse icyogajuru nk'abandi, uzajye kumva ngo ari mu kwezi. Icyerekezo 2020 cyari nk'ihurizo kubyumva, imihigo twarahize turesa, ahubwo twakoze ibihebuje. Ubu 2050 tuzaterwa n'ibyitwa gutangara. Uwo tubikesha, uwo niwe twese tuzatora. Muramuzi, turamuzi, muramuzi, turamuzi. Inde, inde? Hitamo riroroshye cyane. Kuri 15 Nyakanga, ubwo niwe twese tuzatora. Igikumwe twese ni ku gipfunsi. Tuzitorera inshuti yacu, turamukunda birina cyane, turamushaka, twarashimye. Kuki? Kuko yoroje Abanyarwanda ubutaka, bamaze kubuhuza, baranafumbira, baraneza. Ubu kuvuga bwaki ni amateka, no kunywa inshyushyu si amashyengo, kurya ibishyimbo si agashya. Dore ubu iterambere ni ryose, icyaro n'umujyi biri nk'impanga, impinga zose amatara araka n'amashanyarazi agera igishanga, ndetse no mu cyaro nta nyakatsi. Dore amashuri, dore imihanda, dore amavuriro n'amavomo, mbega imiturirwa mu murwa. Hano hazubakwa na sitade. Uwo tubikesha, uwo niwe twese tuzatora. Muramuzi, muramuzi. Inde, inde ye? Hitamo roroshye cyane. Kuri 15 Nyakanga, ubwo niwe twese tuzatora. Igikumwe twese ni ku gipfunsi. Tuzitorera inshuti yacu, turamukunda birina cyane, turamushaka, twarashimye. Kuki? Kuko umutekano ni wose, umuntu araryama agasinzira, tuha n'ibwota amasimbi, imyaka 30 irirenze ntawe ubunze akaragwa ahunga. Uwo tubikesha se muramuzi, muramuzi. Inde, inde? Hitamo roroshye cyane. Uwo niwe twese tuzatora. Igikumwe twese ni ku gipfunsi, ku gipfunsi, ku gipfunsi. Nanjye rero ndi Inkotanyi cyane, ndi ingorabahizi, nisheshekaje inkindi, ndi. Igiti batinyira ubutwari. Ndi inshongore ikomeje urwego mu rugerero. Rwema sindi umuhisi mu basore basizanira ingeso nziza. Banyise rwuhira mpundaza ngo meze nk'utwaza Imana ibitabo mu rugendo.